Ibaze nawe ndebera do. Ndebera hari gihamye irenze ngiye. Ibi ni byo bimenyetso. Mama tata. Nese wamamagaye amuri hejuru abarimo ndani cyangwa jewe nagiye ubwanjye ndabifatira bazana ibintu byo kunsuzugura ntwara imyenda kuko nagira ngo uyu mugore iyi ndayiza gusambana iwanjye ifite umugabo isi yose umva ndaje shira mu rusenda ibyo nzawukora uzabibona witege bigiye gukurikiraho ndakuvumye dore ndakuvumye iyo nzu urimo n'igihe wayubatse sajye wibeshye ikintu tuza gake nyabwo niyo nda yawe urabureba ziba dusanzwe tuziranye ari igihe wabahuje none umugabo wawe utamuha twe tumuha ijambo nyakubahwa muyobozi mukiri aha ngaha mubwire ino ndayimpa imyenda yanjye icyo ni kimwe icya kabiri iyo sumese ahubwo wambaye warayiguze umugabo aza kuntwara nuko hari icyo adafite uyu nguyu yewe mushyiriramo magi kandi iyi ndaya ntabyizi hanyuma si iyo umujyana iwawe ukareka kuza kunsuzugura mu rugo rwanjye iyo umujyana iwawe ra naje gutosa iwawe kugira ngo nkubabaze nkwereke icyo mfite udafite. Ni Mo Connect, njye nitwa Moses Iradukunda, reka mbahe ikaze mbashimira abakoze subscribe, abadukurikira mwese abari mu Rwanda cyangwa hanze y'imipaka y'u Rwanda, ndabashuje mbahaye ikaze muri iyi nkuru y'uyu munsi. So uyu munsi rero nahamagawe n'umugore w'umusitari, ni umugore ukina filme, kenshi akunda gukina za role nababwira ko ari abasore bamukurikira ariko bamukurikiranyeho amafaranga kuko arayafite ameze neza, ni umukire kazi kabisa. Mwe mubo muri bubone kuri uyu munsi arampamagara arambwira ngo umugabo we ari kumuca inyuma aramufashe, ngwino nkwereke, bimaze imyaka itari mikeya anca inyuma. So ndavuga reka nze ndebe ukuntu biraza kuba bimeze. Namaze kuhagera, igipangu ni kiracyo hari haruguru, ngiye kwinjirana na kameramani ndebe ukuntu bimeze muri rusange. So muze tujyane kuva bitangiye kurinda birangiye. Ubwo ngubwo ibiza kuba byose ndaza kuba mbibagezaho mbereke ese ameze ate. Yitwa Verene, ubundi numwe mu bakinyikazi kabisa bagezweho muri iki gihe, uzamusanga ku mbuga nkoranyambaga abantu bamukurikira. Reka tugende tuze kureba niba koko amuca inyuma uyu mugabo. Ngo nawe yayiyemeje kugenda aravuga ati reka nawe nshaka agasore kakiri gato kajye kaza kabikore, urumva. So nuko bimeze rero, uyu musore harimo ngo hari indani bari kugira uko bigenza, reka tugende turebe ukuntu bimeze. So uyu mugore rero ane ibyondo sha, ane ibyondo mbega imodoka, ane ibyondo, nta kundi turayikora inkuru. So arambwiye rero ati hano umugabo wanjye nyuma yuko mukijije nkamuzana nkamuha amafaranga yararenzwe, urumva. None amaze kurengwa asigaye agira gutya akazana abandi bagore nabo babashugamami bakuze kugira ngo anyihimureho. So reka tugende turebe ibiri kuberamo indani byose tubibagezeho. Ngira ngo abari kudukurikira muri kumubona ko arimo aravuga n'uyu nguyu waduhamagaye muri rusange, ngo uyu hano dore ngabo hejuru n'abandi. Umva nta soni itanga maze waroye isi indi gihamya ndebera ndayo y'umugabo do ndebera gicucu cy'umugabo. Umva ndashaka ibintu bikamera neza isi yose ikabibona, ubundi n'umugabo akabibona. Mama Ganza koko mama Ganza uza hano uje gushaka shuka baby nurangiza ntwarire umugabo wawe hano. Igucaho ugatega indi wanjishiwe y'umugore. Uravuze ngo ni hibati, uravuze ngo ni hibati. Umva nkubwire mama Ganza ugende singiye iyi sisite yawe, iyi sisite yawe akantu kajya gusambana kambaye imikari wabimukuyemo. Ndebera nasanze bwataye harabwataye ubwanjye ndabitwara maze nawe ndebera do ndebera hari gihamye irenze ngiye. Ibi ni byo bimenyetso. Mama tata nese wamamagaye amuri hejuru abarimo ndani cyangwa Njyewe nagiye ubwanjye ndabifatira, bazana ibintu byo kunsuzugura ntwara imyenda, kuko nagira ngo uyu mugore iyi nda iza gusambana iwanjye ifite umugabo, isi yose umva ndaje shyira mu rusenda, ibyo nzawukora uzabibona. Witege ibigiye gukurikiraho. Ndakuvumye dore ndakuvumye. Iyo nzu urimo n'igihe wayubatse, sajya wibeshye ikintu wabona n'iyo nda yawe urabureba. Ziba! Wagicucu iyo nzu urimo ni iyawe. Wowe wikuye ahashyushye nk'amabyi uretse. Wowe uzabureba. Ni umugabo wawe se uyu? Uyu ni umugabo wanjye, ariko iyi ndaya yaje hano ngo uje gushaka umupfubuzi, ndangije ndabahuza kugira ngo azamufashe, none ndebera ntwari umugabo we akarariye. Mwarasezeranye uyu mugabo se? Cyangwa nawe yaje ari? Ntabwo twasezeranye, ariko ninjye wamuzanye, ninjye umutuze aha ngaha, ninjye umutunze, ni umugabo wanjye. Iyi ndaya rero tugenda nyagupfa we wa kicucu. Yampaye. Umva ibi ndashyira mu rusenda uzashiduka ibintu byawe nta n'ibiri. Umva nkubwire, reka nkubwire Mama Ganza. Muziranye mute se na Mama Ganza? Iyi nda yaje gushaka umupfubuzi ije kwinginga umugabo wanjye ngo ayishakire umugabo. Yari inshuti yawe? Yari inshuti yanjye, ninjye wamuzanye aha ngaha. Arangije none yantwa. Wowe Savi wowe. Ndakurwa. Dore dore. Dore. Ngibiriya. Wowe buretse wibeshe ikingu. Nuko yampaye nkawe. Kamera yacu se ko muteraho amakariso mwoka byaramwe nkuru turayikora dute none niko niko yampaye nuko baba bafashe ikariso bafata isutiye akomero nitushe mwoka byaramwe babikubita kuri kamera yanjye yampaye niko feri bigenze bite mbabarira ngewe ngo Moze reka nkubwire nawe undebere. Iyi myenda sinjye wayiguze. Iyi shati ko ndebura ngo wamwambikaga nk'utunze itungo ryo mu rugo. Uriya yari nk'itungo neza. Yari nk'umwana muri uru rugo. Ariko none ikintu cy'agasuzuguro cyo kunzanira abandi bagore. Yasambanyije abana wanjye ndamwihorera, asambanye umwisenyereza wanjye amutendera ndamwihorera, ariko iyo ndaya wazanye aha ngaha ntabwo nshobora kukuyihanganira. Nyabuneka kura ikariso dukomeze. Kura ikariso. Makariso. Kandi uzabibona. Koko. Mpayi. Cameraman kuraho nyira dukomeze. Kuraho. Mbwira. Moze nawe ndebere. Ariko iriya ndaya kayo karasho. Nikanzu wayimukuyemo. Azaragenda yambaye iki? Ndebere iriya mbwa nayo. Wowe Saviye wowe. Uretse. None se mbwira mama buretse gato mbwira buretse cururuka gake mbwira. Ubafashe bari mu cyumba amuri hejuru. Ndaje nari nivire muri gahunda zanjye. Ninjiye mu cyumba cyansanga iriya mbwa yazanye iriya nkecuru y'incura, ese ubwo ngo wandusha imyaka ingana? Iyi ni ipataro. Iyi ni ipantaro, imyenda n'ingigura wa munyamakuru we nawe undebere. Sha wowe. Aha ni iwawe bari. Aha ni iwanjye, aha ni mu rugo rwanjye. Yaje neza iwawe akuramo imyenda. Ntabwo wabonye ikariso n'isutiye. Umukecuru ndota. Iyo umve nkubwire amakuru utazi. Yampaye. Iyo kanzu yanjye uzayijyane mu bukwe, hanyuma ibyo uvuga ngo uyu mugabo ngo wamuguriye imyenda, akorera uno muhungu ukunoze. Ntabwo nareka kumugutwara we uzajya kukundege. Ibyo nibyo byakugenzaga mu rugo rwanjye rero. Ibi bintu buretse mwebwe murakurwa aha ngaha n'ubuyobozi. Saviye ugenge. Iyaba waruzi mama Ganza iyaba waruzi ariko. Kandi Mama Ganza mumaze igihe muri inshuti. Mama Ganza ni inshuti yanjye kuva mu bwana. Ariko umugabo ni nka bisi. Aha, tugize Imana umuyobozi araje. Tugize Imana muzibe. Reka twumve umuyobozi. Nyakubahwa muyobozi, ngiye ngize ikibazo. Fata umugabo wanjye yazanye undi mugore mu buriri bwanjye. Dore imyenda y'abado, ngare amakariso, ngare amasutiye, nawe ndebere. Nabahe. Dore ndebera. Akira. Muyobo dore ngiyi iyi si ikariso y'uriya mugore akantu kajya gusambana kambaye imikara. Ubundi wowe ntiwaje kundogera urugo. Umuntu ajya gusambana yambaye imikara wanjije. Yego. Nawe ndebere koko umuyobozi. Uyu ni umuyobozi w'akagari. Uyu ni umuyobozi wacu. Nyakubahwa muyobozi do. Hari igihamya irenze iyi. Byagenze gute? Jewe ndaje nari mvuye muri gahunda zanjye. Nkinjira mu cyumba iwanjye bibagiye gukinga nkinguye nsanga bararyamye. Umujinya nyinshi afata imyenda yabo ndayisohokana. Basohoka baza kuntukira aha ngaha. Ndagira ngo iki kibazo nahamagaye itangazamakuru ngo rikimenye, ariko namwe nk'abayobozi mungiranire n'aka kagabo kamvira mu rugo rwose ngewe sinyimukene aha ngaha. Mwihangane gatoya, reka babagere hano hasi, ndashaka ko kino kibazo mvanga gikemutse, nibyanga mwakita kuri office ejo ikibazo cyanyu kikarangira. So reka nibatebuke baze basobanure uko byagenze. Ndabona baje. Nibaze. Ndabona baje. Ubwo rero urabona ko umuyobozi ahageze, reka dukomeze dukurikirane turebe uko biza gukemuka. Ko wari waduhamagaye nguyu, abari barimo bamuca inyuma nabo ngaba bahageze, reka twumve ko ikibazo kiza gukemuka. Amakuru mfite nuko nguyu ari umuyobozi w'akagari. Ubarandushikira umva nkubwire wa mugore wakira ziba zitegereza ubaha umuyobozi wese utamubaze musobanure. Bansobanure bene twumve. Njyewe ikibazo nagize dore n'umugabo tumaranye imyaka myinshi, nige wamuzanye ndaza turibanira dukundana, ariko ikintu cyambabaje nta nubwo nababajwe nuko wenda yasambana n'ahandi agasuzugura nzenye nko kuzana umugore w'umukecuru kundusha, akamuzana mu rugo rwanjye, akamwinjiza mu buriri bwanjye. Iki ni igihamya, dore ibi ni ibibazo baba bashaka guteza abantu. Njyewe nanze kwihorera, ariko njyewe uyu mugore agenge ibi wabonye byo bikwiye kuzana abanyamakuru kujya guhamagara ubuyobozi, wabonye byo bikwiye isi bamenye nyine isi kubonye. Umva nkubwire wandaya we y'umugore, banza untorere ikariso unyubahe, banza untorere ikariso nta soni. Ndashaka ko twumvikana, ariko ndashaka ko bino bibazo birangira. Bene reka twumvikane. Gusa ikibazo cyo n'ubushize hari ibindi bibazo bya kuki famille yanyu irimo ibibazo byinshi cyane no kubeshya. Reka tubanze twumvikane. Uyu yari umugabo wawe. Byanditse se ko ari umugabo wawe mwarasezeranye. Reka twumvikane. Nibinanirana ejo muzanyita kuri office, sibyo? Ndi ikintu ndimo kuvuga n'ubushije ibibazo byawe muri famille kuki ari ibibazo byinshi cyane. Njyewe ikibazo dore byose n'uyu mugabo bitera. Ikibazo ni umugabo bitera. N'ubu ngubu yafashe umwana wanjye amutera inda. Afata umwisengeneza wanjye amutera inda. None atangiye kuzana abagore b'incura bagenzi banjye twari dusanzwe tuziranye, ari jye wabahuje. None umugabo wawe utamuha twe tumuha. Reka dufashanye. Najya ngo ejo muzitabe kuki. Wibagiwe ko waje hano uze gusaba umupfubuzi. Reka twumvikane. Naramubonye. Reka twumvikane madamu, uretse gatoya. Ejo bundi icyo kibazo, hari ikindi kibazo cyabaye muri famille yanyu ko hari umwana watwariye inda mu rugo. Nyirabayazana n'uyu mugabo. Nyirabayazana n'uyu mugabo. Najya ngo mubyageze umukora iki muri buryo mwakita kuri office ejo, turabyo twakemura bino bibazo, ariko ibintu nk'ibi ngi ntago bikwiye mu muco nyarwanda. Ndasaba ijambo nyakubahwa muyobozi. Nibyo nshaka gusobanura neza. Nejo nimwita kuri office muzaze mubyiteguye, nibinanirana muzoheza mu zindi nzego zibishinzwe. Ndasaba ijambo nyakubahwa muyobozi mukiri aha ngaha, mubwire ino ndayimpa imyenda yanjye. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, iyo sumesa wambaye warayiguze aza kuntwara nuko hari icyo adafite uyu nguyu. Yewe mushyiriramo magi kandi iyi ndaya nta byizi. Hanyuma si umujyani wawe ukareka kuza kunsuzugura mu rugo rwanjye. Iyo umujyani wawe ra naje gutosi wawe kugira ngo nkubabaze nkwereke icyo mfite udafite. Yampaye. Ariko none aka nagasuzugura ndumva. Ejo mwakitabe ejo kuri office kugira ngo ibibazo byanyu bizarangira. Ndabona ahangaha ngiye kukugirayo ntaho wajya umunsi uzisanga ubwo busabwa urimo kugenda ubunza butakiriho. Bene twumvikane ejo bino bibazo ntabwo byarangira ahangaha. Upfa kuba ufite gihamya, kuba ufite ibigaragaza ko yuko bino biro byabaye, akaba n'abantu babibonye, abatangabuhamya. Muyobozi nazane ibi byose n'igihamya, nazane. Nazane nibyiwe cyangwa nibyanjye. Umugabo ko atavuga uyisa yavuga iki inganzo. Nyakubahwa muyobozi, nsabira imyenda mutayisaba, natama imyenda ngo ntahe nambaye, ahubwo ndasigana na mumugaje. Uzababara. Ndajya ngo musubize imyenda yiwe, ibigaragara abantu bose babibonye, kandi cyambere kibanze niki ni abagabo. Ejo muzitabe ku kagari ko office tuzakemura ibibazo byanyu, kandi ntago nshaka izindi ndura aha ngaha muri murabangamira abandi baturage. Byihuse mbabone mugiye, then ejo tuzahure kuri office. Fatwa jya we, fatwa nawe, fatwa ariko wowe. Oya se we umushingaho nawe ndamutwara. Aha mujyana nyakubahwa muyobozi, nawe ndamutwara. Uramujyana hese iranganzwa y'umugabo wawe. Iranganzwa y'umugabo wawe ntiyamukwicana. Kano gasambana gafite umugabo. Mugende. Namvire mu rugo, nibambarire hanze sinshaka ko nsubirira mu. Ngabo rero ngabo ibyo kwa Verena nuko nguko birangiye, ngira ngo urabona ko umuyobozi njyewe uyu mugabo simushaka muri urugo. Uyu Verena umuyobozi agiye kumutwara kugira ngo agende amugire inama zitandukanye. Hanyuma umugore rero n'umugabo nabo bafashwe bari gucana inyuma, ngabo nabo bagiye kwambara kugira ngo uyu mugore aze kwita soka hano, umugore ukuze nkuko mwabibonye. Hanyuma rero Verena nawe ajyanywe n'umuyobozi kugira ngo agende amugire inama. Ubwo ibindi byose tuzakomeza kugenda tubibagezaho, birumvikana 5 kuri 5, nicyo tuba tubereye kugira ngo tubagezeho amakuru nk'aya ngaya yihuta kandi inkuru nk'izi ngizi zigiye zibigisha. Urabona umugore nk'uyu ukuze wari ufite umugabo mutoya, nawe akaba atangiye kujya mu bandi bakuze. Makuru mfite nuko ngo harimo na sida, urumva ntago biba byoroshye. Nicyo ndi kubabwira ko no kugira ngo tubigishe by'umwihariko. Ni Mo Connect, njye nitwa Moses Iradukunda, kanda subscribe kugira ngo ubone izindi nkuru nyinshi zitandukanye n'ubuzima bwa buri munsi tukugezaho. Ni inkuru z'ibyamamare, ibiganiro bitandukanye, inkuru zicukumbuye, byose turahari ngo tubibagezeho. Kanda subscribe ubundi tugende muri uru rugendo. Ibibazo bibaye nk'ibi ntabwo ari ngombwa ko bigomba guhita bijya muri rubanda nyamwinshi, ahubwo mugomba kubanza mukica nk'umuryango mukabiganira mukareba icyo mugomba gukora. Gusa kuva byamenyekanye ni byiza, natwe tugomba kujyamo nk'ubuyobozi, then ejo kuri office tukazabikemura nkuko bahaye randevu. Kugira ngo ujye ibintu mbikire mu itangazamakuru, nagira ngo uyu mugabo n'uriya mugore w'abandi, rega yatwaye n'umugore w'abandi, ubu se umugabo we nantera aha ngaha byo nzabikizwa n'iki? Ngaho ibaze kugira ngo umugabo atinyuke kuzana umugore mugenzi wanjye mu rugo. Si umwana mutazanye abana banjye yarabazengurutse, yabateye amadi, yagize gute, none atangiye no kunsuzugura anzanira abandi bagore mu nzu. Ibi ni agasuzuguro gakabije rwose, nagira ngo isi yose imumenye, zirangiye se wenda zacika. Mukomeze mwihangane, ibintu byamenyekanye byageze mu buyobozi bigomba gukemurwa. So ndumva message natanga mwihangane, ejo muzazinduke muze. Uyu mugore ntabwo nshaka kugenda akimbere mu rugo, namanza sohoka igipangu agende rwose, ambabarire. Kandi yagiye twamaze kumusezera, gusa ejo tuzahora kuri office, namwe n'ababibonye barahari, nibigaragara ko byose ibintu byabaye. Ejo dufite uburyo tugomba kubikemura. Sa rero mwihangane kandi mukomeze mubyihangane. Imana ibahe umugisha rwose, mujya mumba hafi mukadutabara. Imana ibahe umugisha.